yewe ngiye kuguha impamvu zirenga enye bigaragaza ko ibyo bintu ukekana bifite. Kuzuba sinjya nifubika, niyo ndi kwirukanka simumagira, niyo imvura iguye ntago nitira ngo usange nasuhereye. Ubwo ngubwo ushaka iki? Kandi reka nakubwira impamvu. Wari wabona nagwara igisebe kikambanaho karani? Ese sheri, Yego sheri, ko duhagaze bigenze gute? mba dushaka kuganira mureba mu maso pe. Nakurebaga tugenda rwose, numva ashaka kukureba mu maso neza. Tuganira iki? Tuganira nyine ku byubaka urugo, ibintu nk'ibyo. Nk'ibiki ko tutari abana? Tugomba gupanga ukuntu tubana. Ke nta kibazo. Ahubwo se ubuzima busanzwe bumeze? Meze neza. Ndabona narabaye n'inzobe kurushaho Cyane. Wagira ngo ufitanye isano na Bikira Mariya. Yego se? Cyane rwose. Ahubwo se kwisiga amavuta muri iyi minsi? Nasanzwe. Nasanzwe? Ubwo Noheli umaze iminsi yitegura? Cyane. Uyu munsi yageze pe, ndashaka kukuyima nanjye. Ugute? Kayima nyine nawe urabyumva. Nsobanurira. Sibu ntabwo uri umuntu mukuru, ubundi ukuntu bimeze. Tugiye kugenda Noheli, umunsi mukuru nyine nka sheri wawe. Kugurire? Urangurira cyangwa kirenge? Ngire iki? Ukuntu bagira nuze. Ibiki nyine bigira? Se wabaye se kubigira. Ukuntu wagira tukagira. Jye rero ntabwo ndi kubyumva, bimbwire byumve. Ni ukuri ndumva icyaka cyambanye icyorezo pe. Urashize none. Cyaka se kimeze cyangwa iki? Se nta kuntu washakira amazi? Amazi se nyakure he? Amazi ngenda yishakira, ntakiwe n'uburenganzira ndayishakira. Urashaka hehe? Ndahareba aho nyashaka ndahari. Ni ukuvuga ntabwo ndi kubyumva. Ariko ngewe nyemerera nishakire. Ese urashaka kunyegera? Kukwegera bikwaye. Ntabwo nanze ibintu uri kumbwira. Rwose ihangane, ngewe nyemerere uburenganzira nshaka amazi. Nyine yashake turi hano mu muhanda, mbwira nturi burashaka amazi. Nisubi icyaka kinyicuha. Kugira njye kugufatira agacupa. Aya, y'amacupa byihorera. None uragira ngo ngufashe iki? Amazi ni isoko y'ubuzima. Nyine ndabyumva, ariko hano nta robine mfite. Si ikibazo ko ngiye nakubwiye ko ndayishakira, afite ikihe kibazo? Ngo yashake rero. Niba ufite uri buyashake, yashake. Niba icyo cyaka gishira. Nashake. Ariko urabyemeye n'ubu? Ndabyemeye? Nyine bivuge utari kunkoraho. Urasingiye gushaka amazi. Ese urashaka uri kunkoraho? Nase sinyemereye ko nyishake. Rero urashaka hehe? Ngewe ndayishakira. Ntagenda. Ariko wanyemereye ukamama. Nase tubishwane. None ubundi kuki usubirakariramo wowe? Ningendagira ngo baze mbona umusaza wawe, mubyara wawe, sekuru wawe mbonamo gute? Ubonamo nka sheri wanjye. Ese sheri wawe udashobora gukemura ikibazo kandi ugifitiye ubushobozi ni ukubera iki? None se ngewe nawe ubwashize twaraganiriye. Vuga yuko biriya tuzabikora twabanye. None ukuntu mpindutse sinzi. Ariko se reka nkubaze, iyo uri guteka bijya bishya utabumvishije ko umuntu uri? Ako ntabwo twize twipanga ngewe nawe.
ubwo rero mbishatse aka kanya ntabwo biri bukunde. mbese urumva biragenda ko naravana utabikora none se ubwo ngubwo uramutse unteye inda ukamubyaranye ubundi dufitanye gahunda y'uko tuzaba none se ubu aka kanya biteguye kuba papa cyane rwose. ibyo ni ibintu abasore bose baharaniye. none se ubu ngubu uranyizeye? oya ntabwo nabura kuba mwizeye kuko tumaranye igihe kinini. tumaranye igihe kinini ariko ntabwo turaryamana. tuzi niba mbana n'ubwandu nawe ntabwo nzi niba ubana n'ubwandu. ariko si burandebye koko mbonyemo se? oya bebe ntabwo ari ibyo uvuze, ni uko kwirinda biruta kwivuza. yewe ngiye kuguha impamvu zirenga enye bigaragaza ko ibyo bintu ukekana bifite. ku zuba sinjya nifubika, niyo ndi kwirukanka simumagira, niyo imvura iguye ntabwo nitira ngo usange nasuhereye. ubwo ngubwo ushaka iki? kandi reka nakubwira impamvu. wari wabona ntabwo hari igisebe kikambanaho karani? si ibyo n'ibyo ngibyo yewe ntabwo nabikora. ihangane harabura igihe gito ngo dukore ubukwe tubanye. ese ibyo bintu by'ubukwe wagumije uvuga nyine ngewe ndabizi ko tuzabukora kandi nta wundi muntu nenda kwemerera ko dukora ubukwe ngufite. mbese bebi wakihanganye ko habura igihe gito pe, ni iminsi mikeya. kandi invitasiyo twaranazisohoye harabura gatoya gusa ariko ngewe nyine nshaka kubikora mbere y'uko. ntabwo byakunda rero. ariko se ubundi uratinya? ikibazo ntabwo nzi ko uhagaze nawe ntabwo uzi ko mpagaze, nicyo kibazo gihari. iyi mpamvu naguhaye ni iz'ukuri. ntabwo ibyo rero nabyizera. ntuse ubu koko ushaka ko bigenda? tubyihorere. oya nanjye ntabwo nabyihora. none ubwo biragenda none ntuse wanyemerera ibyo ndi kukuraka ko ubifite, ko atari ibyo ugomba kujya kugura, ko atari ibyo usaba ngo urahinga ngo bisabe imyaka myinshi cyane. wanyemerera? ntabwo rero biri gukunda. si uko uramakaniye neza neza. ako bebi ko mbere ari umwana mwiza byakugenda ikinyugu. nose umbonye ibi wese n'ubwo nk'ibyo uri kumbwira. oya ibyo bintu nanjye binyemerere tubikore, ntaho nenda kujya n'ubundi. uwo banze ziri ihangane utegereze iriya minsi isigaye. rero reka nkubwire rero ibintu byose nagusabye si wabyanze. ngewe rero kwihangana birananiye ntugire ngo nuko nkwana. umuntu arasenga agapfa, waruga ugapfa, washuragura ugapfa, waterekera ugapfa. wihangana. wandekuye wamfura ariko vaho vaho. ariko se koko she ngubu koko urabyanze koko pe? iminota ibiri pe, iminota ibiri nawe ntabwo igera mu n'umwe n'amasegonda 90 koko ibyo bikunaniye. mbega noheli yakasamutwe we nyiriye nabi gusa.